Uyu munsi rero ni dasi twavuze tuti tunyure muri aperi turebe uko bimeze, Rayon Sports nayo ejo tuzayinyuramo turebe uko bimeze, buri ruhande rwivuga imyato rwivuga ibigwi ibyo bafite. Ayaya, ndabona haje abagabo b'inkorokoro cyane. Mere here kamere kuri Kabange. Kabange umeze neza cyane. Urakoze Faustino, ndahari cyane, ni tayari, urabizi ntago njya ntenguha icyo magarari. Duherukana umbwira uti Stade Pele Stadium ya Pele igomba kuyuzuza umunsi we. Naraguhamagaye urantenguha. Uyu munsi turi kumwe. Ariko nkeneye kukubona muri Stade Amahoro kandi akari gato. Nge Kabange ku kintu tuziranyeho n'utuntu yagize gutya kikoze Dar es Salaam ngo ake nako izanze barakiga. Kwiga burya ni byiza Faustino, n'uje ugenda kwiga no kwigana. Ukagende ngo reba ahantu hicare ukekagura ibyaho. Twarariye twaranywe. Twarariye ntugire icyo havana. Leo nziza. Muraho neza muwanyi. Umeze ute? Ndaho ndaho. Ibyo muri Zanzibar rero twarabiretse. Ntago duhora ku kintu kimwe. Yampaye nka rero. Ubu by'iburayi, ubu turi mu iburayi, turi iburayi ntago turi Dar es Salaam. Dar es Salaam twasanze ari utwana. Kandi mwarabibonye kuri ku gikombe dufata igikombe. Turi iburayi. Ubu hari uburyo bw'imifanire twatwara. Utarabyize icyo gihe narababwiye ngo baze bige, utarize arahura n'ikibazo mu mahoro. Cyangwa twa dukoresho bagiye batukwiba kunyiba kumaraho twatumatirize kutwiba abatwiba birabareba ubwo nabaza abo tuzahurejo ndavuga twatuvuvuzera duto duto bazanye tuvuga ubwo bazatwiba nabo tuzahurejo bundi ubwo twahimbye ibindi. Kabange twaguhaye ikaze ukivuga rero Dar es Salaam rero ni dansi na Tanzania. Hari umunywanyi wanjye rwose ukunda Dar es Salaam turi kumwaha muri studio, ndagira ngo abanze atubwire amazina ye yose akoresha. Murakoze, nishimiye kuba muri studio za Isibo. Nitwa Frank Mugisha, ariko abantu benshi bazi ku izina rya Jangwan. Jangwan. Ariko hari n'indi bambatije mu minsi ishize mikeya. Mwenyekiti wa wasemaji. Wasemaji wa makombe huyo. Group stage. Mwenyekiti wa wasemaji. Ubwo ni umuyobozi w'abavugizi. Impaka zaracitse. Umwenyegiti mu Umwenyegiti. Umwenyegiti. Umwenyegiti wa wasemaji, umuyobozi w'abavugizi. Si cya giti cyo muri Esperance. Si cya giti cyo muri Esperance kinyamba. Kabange bigize igiti rwose ati umwenyegiti. Umwenyegiti ni mu Giswahili, ni mu Giswahili. Umwenyegiti. Ni uyoboye. Ewan, cyangwa umeze neza se? Uyu neza ndakomeka. Uyu muntu niyo arumureye mu bihe byo hashize ra. Uramenye siga musiga. Ukoze rwose. Ukoze ufashe ikiganza ugishyira mu mata. Mwenye kiti, siku zire za zamani hawakuwa mureyo. Si wa pulu. Navutse ndumuje. Kutoka zamani? Kuva kera kabisa. Zamani. Mwenyekiti, reka mbari wemeraho rwose numvishuje rwose wivuga imyato. Uti ni mwenyekiti wa wasemaji, semaji ura makombe, semaji na groupe stage. Ibyo bintu urabivugira kuki? Kambanze meraho ngaho. Ndabivugira ku bintu byinshi, ndabivugira ku makuru mfite ari gutegurwa mu ikipe, recruitment ziri gukorwa, iziramenyekana n'izitaramenyekana, sezitaha. Faustino nkuko nabivuze n'ubu uyu munsi ndongera mbigarukeho. Bizaba ari ibindi. Msemaji rero twamenye ko ikipe yacu yitwa Peri datangaza ibi bintu uzanye impiri inkubiruza bita. Inkubiruza nyamwe ikipe ya Peri ntabwo uri burambe mu cyumweru byo nta gashya karimo no kujya kurangiza umuhango gusa. Udashaka kumutera ubwoba. Amagambo make muri aperi Musebwa. Oya, reka nkubwire. Umwaka utaha turaho dufite ikipe nziza irica amakipe, usibye niyo mu Rwanda, nizo hanze y'u Rwanda zirahura na kaga. Noneho reka tubikosime. Aperi kwa rinshara. Hanyuma Kabange, nibyo narimbajije Frank cyangwa se ni mwenyekiti wa semaji, reka nanarikoreshe. Izo transfer avuga. Abakunzi ba aperi bavuga bati hari uwo nabonye ukoresha ijambo ubwo niba mumunyomoza ngo aperi ngo ku isoko ngo ivugwa nka Real Madrid ngo ariko ngo ikagura simvuga iyo bakowenda ngo igura nk'izisanzwe zaha i Kigali nk'ibisanzwe pe ku isoko aperi iri kwitwara neza. Reka urumva Faustino, reka turindire two kubyina imbere muziki. Turindire ababishinzwe barabitwereka bitarambiranye. Ababishinzwe ntabwo tubishinzwe, ariko nk'abakunzi b'umupira w'amaguru tuzi ko tuzaba dufite ikipe nziza.
cyangwa ni mu bubiko nk'umu nungane kabange ntabwo nzi naho bahera ukora statement nk'iyo ngiyo umuntu nayikora ngena namwibaza kuko actually ikipe ntagira officializa abakirekitema zakozwe ntagira officializa abakinyi izarekura so ntabwo nzi rero uburyo ushobora gupredicting uvuga yuko ikipe ishobora kugura nka Real ngo iba expecting ngo kugura nka Real ngo ariko yajya kugura ikagurwa nk'iyo kipe ari urimo uravuga ntashatse gusubiramo sizana babikura twe dutegereje official statement ya ekipe abakinyi yaguze abo yarekuye nibwo twabona gukora commentaire ariko jusqu'à maintenant umuntu ukora kuri commentaire kuri lekitema ziri gukorwa cyangwa se zizakorwa n'ekipe ni France nakize nta shingiro ekipe n'azo urumva yobora abavugize kwankanze mu mwenyekitira none se mwenyekiti ariko uriya muntu na ushobora kumwumva ashobora kuba hera wenda kukuntu wenda haperi yo hambere mu myaka ishize mike yagiye wenda igura ntibiyikundire ku mugabane wa Afurika cyane cyane wenda reka duhere umwaka ushize kuko wenda ubundi yari iri mu Banyarwanda ariko umwaka ushize ashobora kuba avuga ati haperi twari tuzi ko irazana abanyamahanga b'inkorokoro ariko wendizana abadakomeye nk'uko yabitekerezaga wasanga ariho ahera ntabwo nakwemeranya nawe kuko urumva mu myaka ishize imyaka nk'itandatu irindwi icumi ishize isoko rya Peri ryari limite yari yemerewe kugura mu bakinnyi b'abakinnyi b'abanyarwanda gusa so ubungubu rero ndumva riri open ahantu hose yajyayo hanyuma se zishize nk'uko nabivuze iyo ikintu cyose kigitangira navuga ko nibwo proje yo kuzajya kongera gukinisha abakinnyi b'abanyamahanga yari igarutse so byanze bikunze ntakomeze cyangwa ariko n'utuntu tw'udufaransa ikintu kigitangira ntabwo gishobora kugenda neza nk'uko wakifuzaga ariko numvaga ko nta n'amayereri menshi yabayemo ko twatwaye shampiyona tudatsinzwe dufitemo Mel Biteri uwo ni umukinnyi mucyacya dufitemo Gardio w'umwaka uwo ni umukinnyi mucyacya so numva rero njyewe ku bwanjye nta biracitse muri ekipe turahera kuyo twari dufite ubu ngubu tuzubaka indi sezita nababwiye nti nk'uko nabibabwiye mwenyekiti wa Wasemaji ntago ashobora kujya ku kibuga yambaye uko yiboneye Nikoti buri match yose apeli yakiriye Nikoti Nikoti mwenyekiti wa Wasemaji Nikoti cyane ese na mwenyekiti wa Wasemaji popote wari po Wasemaji wa ubwo nabangabo barimo urabakuriye bahemedi urabakuriye bagateredimo muri zo zamukura mwenyekiti wa Wasemaji mu Rwanda habamo ikipe imwe yonyine niyo Club Giant izindi ni second class izo za Lyon Sport izo za Mukura za Musanze izindi zose zisigaye ni second class Club Giant ni moja tu nimba Club Giant ari imwe kubera iki mwenyekiti ikombe 20 hafi na dominating ikombe mfite ibikombe bibiri bya Sekafa inkuri kifite kimwe so urumva rero mvuze ko ni Giant Club ntago namwe none se Giant Club ko muri karasoma zigiye kuza z'amakipe azajya muri za CAF Champions League namwe mwamwitwa no crasera agafaransa navuze Club Giant mu Rwanda yakabaye rero ni muri crasera njyewe njyenyine iyo crasera muri kuvuga ya Champions League ni njyenyine uyirimo izindi zo ni zinarimo ariko icyo nyine wakakimpera icyubahiro rero icyo ngendera mvuga ko ni Club Giant ibikombe 20 hafi na izindi ziri mu 8 inkuriki ibikombe bibiri bya Sekafa indi ifite kimwe match zagiye ziduhuza wabo amateka bayareba statistique ibintu byo nta kintu na kimwe cy'umupira w'amaguru kibaho nta gushyira ikipe yose mu Rwanda ko wazanye n'umuntu ukanga cyane ku cyumweru rero ndatangira mbigaragaza nshimangira ntago ari kugaragaza kuko Club Giant ntago bayibaza ngo Solon uzatsindira match oya Club Giant ibyo ni bya second class Club Giant bayibaza ikibazo kimwe gusa timu inaweza ikafungwa goli 10 aho niho duhera goli 5 zinaweza zikaingia golini icyo nicyo kibazo cya Club Giant ibyo nibyo bibazo biri mu mutwe w'abakinnyi muri staff mu buyobozi bwa siko ndeba wikanze byagenze amagambo yawe second class rero nizo kavuga ngo Fortinho ari bibazo bibazwa ikipe zini muri second class babazwa ibi rero second class nabo akakubaza second class rero goli 5 rizifunga wakati gani zibazwa ibi ese dushobora gutsinda ese tuzabona amafaranga nibyo wabibereyemo second class Club Giant ese tuzabasa gusinyisha uyu mwaka ese twaba dutanze amake yabyibura hagati muri sezo tukazabona andi tukaguha ese badukopa umukinnyi tuzakira match twinjize twebwe rero Club Giant ikibazo cyacu ni kimwe ese muri Simba Azizi ki muri Yanga ese twadiringa tukamuzana nibyo gusa naho tuba turi hariya tubwiye Giant Club muri mu Rwanda Club Giant mu Rwanda no muri East Africa ibyo ntago nawe cyo ku ruhande muri East Africa kandi za Yanga muri Tanzania za Simba zara twarahuye ejo muri mapinduzi yibaze bitatu ntiyakozaga umupira
Yibaze bitatu ni yakozaga umupira kabange ko mwigenje none kabange ku mifanire bimeze bite daje nkugarukeho rwose mifanire rero ngira ngo Faustino uhere muri duhura na mukeba nubwo atari mukeba twebwe dusiga dureba ko atari mukeba ngira ngo amashyabo ingoma zabo byose byabuze irengero guhera icyo gihe kuri Leo dushya kuri Kiyo nayo iribura n'abayifana bashaka gusohoka ngo bitahire bakiyovu se bakiyovu se ko babona turerekeza mu mahoro rero buretse gato muri kubiba kubiba iki se hanyuma se abafana biba abandi aravuga ku ruhande abafana yendi ku ruhande rw'abafana abafana biba abandi nawe abafana bica abandi umurindi bagasohoka aho abafana bo nibiba abandi urakoze cyane so rero twebwe intego twakuye kuri Leo kuri Kiyovu dutwara igikombe tugifata Nyamirambo turerekeza mu mahoro none mu mahoro nagashya utarize kuri icyo gihe y'amadarapo ntaho bayashyira twebwe twize twarize twize i Burayi dukomotse muri Bayern Munich dukomotse muri twavuye kwiga imifanire murayibona ku mahoro muri Bayern Munich ko ntacyo mwizera ko ubushize ntacyo kwize imifanire ya Dortmund ngira ngo wenda nuganiye kabange Leonidas sezishize Faustino nimba warakurikiye match nta kipe nimwe twigeze duhura yigeze turusha abafana nta nimwe naya ndaka ndabikubwira ngewe mache mwari bache kwa sebe ari kihindiro nana nabone yabagufite ngirango Leonidas nimba ubyibuka neza no kuri derby iheruka no kuri derby iheruka ya kipe sponsorizwa n'uruganda rw'imigati duhure ejo bundi bazana za ngoma zo muri antikite twazana vuvuzera nuvo modele 2024 connection yabo yose yaracitse ubu rero hariya twari away ubu tugiye mu rugo stade amahoro tuyibara nko mu rugo hariya niho za Mareke zaririye bine za Urinzi niho zagiye zirira bitatu finali tuvuye hanze usibye ko APR n'ubundi uyu mwaka iki kizazi kipya ugenini ni kama nyumbani yani tunapiga inje ndani nta homu nta we tugira aho tuba turi hose tubafata nko mu cyumba cyacu muzayibona ku cyumweru ariko rero ni dasi yakubajije yambaje ndamusubiza izo second class ziribaza unapataje izo kombe zako nibyo ngiye kukubwira ngo Faustino tubaye abo sportifu tukareka wenda kugira ibiki n'ibiki sezo ishize to be honest iri muri sezo zishobora kuba zarabayeho twabaye igikombe nta discussion nimwe haba ku mukeba yigeze ivuga haba mu buryo bwa arbitrage mu buryo bw'amagwi bwa rwo bwose ariko ngo kana namwe mwarabijyana no mu zindi sezo nyine wikwifata ariko nta zindi sezo nta zindi sezo oya naho nta uri babikinaga babimirira mwenye kwiti wa wasemaje anasema kwamba APR na kombe moja kwa sababu kombe oya oya no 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 na gato kimwe oya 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 Wanyarwanda hawatusikii. Mwaka uliopita kombe ambalo APR ilitoa hakuna discussion zilikuwepo. Lakini miaka ingine nafashe sample ariko mwenyekiti avuze ko umwaka ushize ariwo twemera nakoze sample ya shampiyona na zose zashize mfatiye guheruka vuba twibuka ko ari itagira oya ariko navuze wiwora none da singora statement ureka kugushya muri file kandi kugurako muri file ari wowe dufashe sample ya sezo ishize ko ariyo twese duheruka ntabwo uvuze ngo muri sezo zose ese fata sample y'imyaka itatu niyo nafata sample ya sezo eshatu ziheruka nayo nayifata nagiye ntwara ibikombe mu buryo buri indisputable ntsinda umukeba home and away ntsinda buri kipe yose mpuye nayo mu buryo bwose bugaragara nabaga ariyo ekipe ya mbere ifite ibitego byinshi ariyo ekipe ya mbere yinjijwe ibitego bikeya so wahera ushobora ku ikipe ntaziteraga zirusha ayo ni amagambo gusa ashobora kuzwa n'abandi bantu utari wakabaye mwenyekiti wa wasemaji ariko nari hafi ariko yari umufana tukakubali hilo yarebye APR ku 96 kugera uyu munsi ndacyayireba ibikombe byose yakiniye yarabimeye unaweza ukamukumbusha mambo ya Eto naweza nikakukumbusha mambo ya
yaware watu wa zamani kwa so gusai chavuga apele hani mbele mwje uguru kwa sinakomeri kwa sicho na ujishi dikanya ho hebja vuga ni giant ahubwo mwenyekiti yeah. Kuja hanze y'u Rwanda twakivuze dusana bakirengaho nk'umuvugizi ubugera indani ubugera mu ikipe kumva ibiri gukorerwa mu ikipe ariko ntabwo yari yabumvugizi n'abakunzi baramukomfirmye ufana ngiye usanzwe gusa fozi nyo ko sori mvuga ufana ape oya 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 fozi n'agateri ibi ni ibintu ari kwivugira yivugira utaza kuba ngo utaza kumukirisha nka monye kito wasemaje nawe umva nawe mubaye nawe mubaye cyangwa ari byiza nawe mubaye ntabyo byiza ndabimwifuriza ko ushoboye cyangwa umuntu ushaka kwerekana impano nacyo kiri anataka kuonyesha talent anagipaji cha kusema bwana mureze gato reba yahuye na Ngabo Robert mu studio abo bantu babiri kwa tunakukeneye apeli y'ibihe bishya ifite mwenye kitu cyo gushyira mutwe tuntu akubwira ati apa kwa kwenye uwanja wa mahoro ikiwa arahiri ikiwa zamareka awatoki hanyuma nashaka kukwibariza sazinda batanzania bita ngo za chini ya kapeti ya makuru yo munsi yitapi ko bareba bakavuga bati intwaro zirahari bavunguriyeho nk'umuntu yego wa mugani sinkoreshe ngo ugera mu ikipe ndana ariko nk'umuntu ukurikira utununu tw'ikipe hari icyo muhishiye abakunzi ba Peru uyu mwaka ngira ngo nk'uko moranganira n'abakunzi b'umupira b'ingeri zitandukanye atari abafana ba Peru gusa n'abandi makipe njenge na mbaho urugero rwinshi ekipe iyanga turi kubona iri kugera kimwe cya kane ubushize akenye finali ntago yabikoze mu mwaka umwe njenge nibyo mpora namubwira n'abantu nta nubwo naniteza yuko na sezitaha wenda dushobora kubaka ikipe ishobora kugera muri kimwe cya kane amatsinda yaza birashoboka kimwe nuko atanaza ahubwo icyo ngiye ndeba ni iki ese ikipe iri kubaka imeze gute uyu Guardiola tuvuga ati tije uburayi bwose nubwo atatwa champions league ubushize ariko yabyubatse mu gihe kingana yakubitwaga muri kimwe cya kane na za Monaco kimwe cya kabiri akavanwamo gutya arinda agera finali Chelsea ramutsinda ubukurikiye atwara igikombe Klopp nuko byagenze so natwe rero twihe time bivuga yuko tugiye kubaka ikipe ejo izajya mu matsinda cyangwa izatwara igikombe cya champions league birashoboka kimwe nuko bitakunda ahubwo ngiye cyo mandeba ni iki ubuyobozi burimo burubaka ikipe gute urebye recruitment ziri guhwiwiswa nubwo ntari sire ko arizo ariko ubona ko ari recruitment zishobora kuba zitanga icyizere so ngiye rero mbirivinga mu bayobozi mu buyobozi bwa zambere zatangiye gukorwa abitoje ku munsi w'ejo se barisene ntibitoje iyo recruitment irakaze sinzi nimba ari umuntu wemerewe kujya mu myitozo ya pe arisene ariko wenda ntabwo twagiye tutariyo ntitwagiyeyo ntabwo twakwemeza ibyo tutabwo official statement ya equipe ubu ushaka kukubwira ndi hano ngo aseniwe ni nani ni warisene lakini ni kubwira ntabwo twabihamya kuko ntitwagiyeyo mimi ni mwana habari huyo Arsene ariko simpamya ko abaye ari nawe simpamya ko ari kutema yonyine izanakorwa muri ape reka tutegereza ahubwo igihe kigurwa n'igurisha window izabifunze noneho nibwo twajajinga tukavuga ati ikibazo apel yari ifite cyari iki recruitment yakozwe zari izi ese dutegereje nuko recruitment zakozwe n'abakinnyi yari ifite sezitaha yaba yimeze gutya ndumwe twakora judgment ariko se mwenye kit Arsene yaje n'umukinnyi ubona wabafasha dukore assumption icyo bita kwa assuming igihe yabaje aramutse ntago nakora judgment y'ibintu nafitiye ntari sure ntari sure wegira ubwoba nagarubwoba mwenye kiti uyu munsi ari ka mwana titiza simba akayibwira ngo ndagutwara chama kuko mbona ashoboye reyo wayitwara risene kuva n'umukinnyi uje kugufasha cyane cyangwa ntago ari arushinzwe kugura abakinnyi oya ariko aramutse ariko buretse ni mu tufana no mure bikipe ariko aje nuba bamutoranyije ubishinzwe afite impamvu yamutoranyije ariko njya mwana ni wafite uko yamubonye tangaza cyangwa anaweza kafanya mambo ya baha ya mukinyi mwiza mukinyi mutoya bigaragara ko ashobora afite avenire ashobora kuba yaba ari element nziza yaba iri enkiri muri groupe so ntago mpamya wenda ko ari mukinyi twa tugiye kugenderaho hari project ikipe irimo irubako ariko ndahamya neza ko aje nawe kipaji ya nacyo yaba ari kindi yaba ari indi Dawindi yabari indere manzizi je muri equipe ishobora gutanga umusaruro. Hey. Ariko ni kindi mujya muvuga we ngo mu matsinda. Kuki mutavuga gutwara igikombe? Eh.
kandi matsinda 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 aricyo gikombe kandi Jangwane yatubwiye ngo ni science ibintu bihe ni bashya ni gikombe bashyira hi gikombe kandi bibuka bitandatu byo kuri raundi ya kabiri aho bitandatu batuvuga ngo ndatwara igikombe kandi Leonida nanakubwiza mugomba guhera mutangira mubigabanya mu makipe ntekereza ya bikagabanya uko tukazatekereza wende igikombe ariko mwageze mu matsinda gutyo ariko yiyubaka iyo wiyubaka iwawe aho ubugeze naho uteganya kugera nta guhangana uteganyiza kuzamuka kuzagera kuva hahandi waruri haruta aho wageze aho waruri yego so rero nuba baradutsinze bitandatu ntago ari ishyano ntazi idatsinze manu yatsinze Arsenal 8 ariko ejo bundi yafashe umwanya wa kabiri ndi futu wa 8 baye negeze gutsinda Arsenal 10 yatsinze Barca 8 so nta nukuvuga ngo nta kitangaza cyo twatsinze yo muri Kongo ibitego 8 niyo muri 8 ubwo rero nare yabigutandika nabyo ntibiye ntabwo byakunda nta kipaji fite irakabusigaho iriho ngo iratsinwa Jangwana aravuga ngo nukwibaza ngo gol 5 Faustino ariko se ubuntu yitsinda cyo mugani tubwire none twagiye kuri iyo sport kukubwira no murundo impamvu nimo ndabikubwira nimba nkuko nakubwiye umuzamu wa mbere muri no sezo to be honest tutagiye ibintu by'ubufana Pavel inzira cimpaka afite clean sheet nziza nyinshi ubonye save yagiye akora nta wundi mugarde yogeza zikora ariko hari n'ibyamunyozeho nabyo byo bijyana kigenda bibona abakuru hari n'ibyo yatsinzwe byamwa kigenda abakuru bijyamo kandi n'abazangiziranyere bakura ko arabazamu ba mbere ku isi bijyamo urebye kabiri ya mbere urebye kabiri mfite ubungubu urebye gatatu yatubwirewe yitubwirewe urasimba kujya he ah mfite uko biri kuvugwa ntago ndi sili bavuga yuko uno mwana unundi n'umukinyi wa Apel wari uri muri Marine ashobora kubagarutse mu rugo uyu muri umuntu wa Zidane kabiri yawe ya mbere kabiri ya mbere yawe somborenga morenga nawe ndimo ndakubwira nyina ya mbere ikipe y'igihugu se na kabiri ya mbere ikipe y'igihugu kuri jibe ndabakubwira bose ndimo ndabakubwira bose manyakete ufite nawe atakazi gato ndimo ndabikubwira byose urumva kazi ni ngumu munye kazi ngumu e kazi ngumu nuba omborenga arahari eh niwe wa mbere Gilbert arahari niwe uzatera kuri kabiri cyane hazakina ndawundi omborenga niwe uzatera kuri kabiri banza umve se Gilbert arahari zotanga arahari eh kuko ntuza omborenga niwe ufata umwanya wa mbere niba uhatanira uzawukuraho azawukine izo ni kabiri za mbere za equipe nationale ariko uwabufataga ntawe uhari nuba arahari we na arahari ngira ngo nkuko nakomeza kuvuga sinzi mpamvu muvuga ngo nta hari batangiye kumutwara muri leo tonde mwitonde tonde hano ya Instagram ya Apple iri hehera Faustino nkuko nandi mbona ishimira abakinyi b'ikipe y'igihugu bagakuramo mborenga abakinyi b'ikipe y'igihugu barabibonye kumukura he kuri rubuga rwa Apple kuri Instagram oya ntago bamukuyeho aha bara mu postinze barabisiba nabyo babonye Mwenyekiti wa wasemaji. Bongereho Gilbert. Ibyo nabyo nabonye. Mwenyekiti wa wasemaji. Nabyo nabonye. Mwenyekiti. Uri wahi ku Na mwenyekiti nabyo. Warabibonye mwenyekiti? Ba ntago ntagangize mbibona. Ya ni inkuru no gukanda nyirise kabisa. Ni yo mpamvu numvise. None se mwenyekiti, omborenga ni ukeneye kuri kabiri hari. Omborenga wese ayumva cyane. Ndetse gato. Omborenga ni we mukeneye kuri kabiri hari uzabanzamo. Icyo nandi kubwira Faustino. Eh. Omborenga ni umukinyo wa Rwapel aranje amasezerano. Yara ndumwa kontra yararangiye. Uramwifuza kuri kabiri. Ntabwo turi siri ntabwo ntabwo ndi muri ariko umurebyo w'ikipa avuga ati hari amakeneye kanaka. Faustino ni umukinnyi mwiza ariko ubonye umwiza kumurusha ntabwo wamwanga. Musa bidakuye ko ari umukinnyi mwiza. Niba ushaka kuba nka Haji Manara. Ushaka kuba nka wa wundi wundi yitwa ndi. O ntabwo nshaka kuba nka Ali Kamu. Tangaza. Ntabwo kuba nka Ali. Ntabwo kuba nka Ali. Namwe maji kirugo. Faustino ndacyakomeza Faustino. So yari umukinyi mwiza ntabwo najya ngombesha ko no muri equipe nationale niwe titulaire ubu ngubu. Ariko ubonye kabiri nziza kumurusha ntabwo wayanga. Ni Gilbert. Ntabwo navuze ko ari Gilbert. Gusa sibyo ko nawe ari umukinyi mwiza. So mfite gatatu ya mbere muri equipe ya mbere ubu ngubu mu gihugu. Iyo nayiraki. No muri equipe nationale yarabigaragaje. Gatatu iri bukine. Croix niyo gatatu ya mbere ubu ngubu. Yabanzagamo Cristiano. Ntiyagiye se ntiwayibonye. Njye sinigeze nemeranya na rimwe n'umunsi n'umwe na Thierry Forge. Ndi mu bantu batigeze bemera ko Cristiano yageze arusha ku rugo. Ubwo ngaho ni kumutangaje kwa Morenga. Ubwo yagiye, ubwo yagiye nyine. Ushaka statement zanjye zose nagiye nkora. Tangaza rero ko wifuza na Morenga. Nabikubwiye ariko. Njye nakubwiye na Croix nuko nakubwiye ko rero gatatu ya mbere mu gihugu. Mbonye nziza kwirusha sinari. Ariko kabanga reka nkubaze. Reka nkubwire kuri Croix. Ngira ngo ugiye kureba Croix. Natubwiye kuri Morenga. Wereka mbanze kuri Croix. Croix Forge yamukinishaga imyanya myinshi. Ku 8, ku 10, kuri 3,
ngira ngo nakabiri yamukinishijeho ugasanga umwana abaye inzererezi mu kibuga umborenga yari polivara eh cyane so rero ntuza uriya Christian ntago yajyaga kubishobora ibyo ibyo Claude yakoraga ubwo no kuvuga ngo Claude nubundi agomba kumwicaza ngira ngo Faustinho urebye karite za Claude ukazi comparaniza Christian mpamya yuko sinzi seri forujo wenda imyumvire yarafite cyangwa nibyo ashaka gukina nago mbizi ariko defensivement Claude arusha Christian n'imyatakire abantu bibeshye ko Christian ari mwiza muri offensive ariko buri aba we ikintu côté foro yiwe gusa no gutera centre niyo yaba barimo barata niyo twa turimo turatakisha uyu barafina uyu plutôt twakuye muri Lyon Sport ifini nkoko Yannick Bizimana tujuru we systeme doje yiwe nimwe gusa no gutera centre ariko mugiye Christian mugiye Claude we ni wa muntu ushobora gukinana na numero 11 akamuhosiyo ashobora kumuca muri byo bita pocket akinjira muri box ngira ngo arebye nk'ubushize igitego yarase ku muri equipe nationale dukibutare ibutare yarageze muri box Christian nta na rimwe ariko na Omborenga nta centre afite muri mini urabona ngo telefone byo nakubwira guriya mwana Jiribe nibyo ndimo nakubwira mufata urugiye ndimo ndagwa ntabwo namukopoye nawe ntabwo ariko mvuze ndimo nakubwira karite z'abakinnyi bose dufite muri equipe ya APR nimba ujibona uburyo uyu mwana wo muri Manchester kina uyu Daro Diego Daro wirukanye na Kancha rumwe muri equipe nationale bamuhengekeye kuri gatatu kuri kabiri ntashobora kwikoraho ni kuriya neza umwana afite option nyinshi buriya Omborenga ni mwiza mu kwihuta ariko iyo umwimye iriya kuruwari ntashobora gukatinga yini ngo yinjire uyu mwana Gilbert rero izo option zose n'ese Gilbert wamubonye hehe hatangaje muri marine wa muri polivara ashobora gukina gatatu neza cyane icyerekezo cy'umukino urumva Faustinho axe namya neza ko partnership Marine wayitsinze bitanu harya bitanu cyangwa bitandatu bitandatu cyane twaranganyije ariko oya bitavuga retour Gilbert ntiyari arimo Gilbert ntago yakinye ni kwese ko ari kipe wakina na murumuna wawe ngo mwakinaga ngo ukabiba urumva Faustinho ntibibarwa Mulax oya ntibibarwa Mulax oya banza usubize none buriya wakinye na Marine ukayitsinda bitanu nabyo barako ari goli 5 cyane none se ko itaratsinda Lyon Sport goli 5 ni murumuna wawe goli 5 kama zile ambazo itaratsinda Lyon Sport ni murumuna wawe Marine nayo ni second class. Hirati none ni second class of course. Nani bara mugatebo ka Lyon Sport. Kanda ni murumuna wawe. Oya, ni second class nayo ra muri ugu. Arawa yende ndakwinjira muri ndani mu bafana. Ndani? Yego. Abafana. Nubundi bwo yarari kutubwira ku ikipe hari aravuga ati yarageze kuri Claude uvuga uti urebye axe yacu partnership muniyo navuga ko iyo sezo ishize niyo partnership ya mbere yabayo. Ntago umuntu yajya bihakane. Muri mediane mfite obusiyo zirenga umunane mfite Tadeo Luanga mfite Pichu mfitemo Ruboneka mfitemo Shaibubu abo ntabahari ariko bose barahari abakinnyi ba Paris nta numwe warangije mu kibuga ntabahari bose bafite umwaka ko bivugwa se kubataza ari mu equipe nationale bashobora kuza maji jumenye makuru ko aba ntabahari ariko ndise mwenye kiti ariko bizajya bisaba ngo ubwire abantu ibihari bya nyabyo ibintu bya bizajya Pichu ari muri equipe nationale ntabwo tuzijya azagerera hano Ruboneka ari muri equipe nationale ntabwo tuzijya azagerera hano Shibubu ari muri equipe nationale ntabwo tuzijya azagerera ngo kwigipi tazakomezanya nabo ibyo ni bivugo ariko nge ndavuga ibyo mu bikure statement ya kipe na gira ariko muvuga amakuru nkayoberwa ni kuri za YouTube za ko mu byuka bibaye se ko tubyuka bibaye oya sigaho hari ibintu rwose ubwo niba nyina ariko mwa muyobya urahakana ko ari sene atakoze imyitozo ejo ko ari bukore ni uyu munsi ayikora ahubwo uje kuyireba ahubwo uje kuyireba ariko menya batanabihamye kuko sirabi oya biranahindutse ikipe yanyu menya tari yanyu oya umusirimu nta nubwo bamenera ko mjya kureba imyitozo muri hanze oya nabo nta watubuje reka nkubwire nta watubujije kujya mu myitozo none se dufite akazi yego ntabwo kazi ariko na mwenyekiti wose match nawe afite akazi cyo nabwira Leonidas ni kimwe ntabwo mbo nubwo wenda twaje ariko twaje muri match nk'abafana ntabwo twaje mu buyobozi bwa ekipe ibyo ngibyo wenda bifite abavugizi umuvugizi wa ekipe arahari abashinzwe ubuyobozi barahari so numva mwazabibabaza twebwe tukigira wenda mu mujyo ntitunatandukire cyane tukagoma muri mood ya event ya samedi tukaba rero twivugiraho mu kibuga uko bizaba bimeze abafana uko bizaba bimeze ikibazo cy'imyinjiriza byo ngira ngo mwari mwamenya none urabona iyo ari nko kuri Kigali Press Stadium yewe n'amahoro ya kera amahoro ya kera bari bazi ko bagomba kwicara muri 12 ese ibyo ra ibyo bintu nenda gakomeza bakurikirana n'imyanya yabo n'imiryango yabo muzacu na karindwi yego hari uburyo mwamenye buzaba bwagenwe ku buryo abaperi bazaba bafite ahabo n'abariyo bakagira ahabo urebye stade ni nomero umuntu azagura itike iriho inomero ubwo bazicara na se
Hubwi nanyi nicyo nibaza. Bazicarana. Nanjye nicyo nibaza. Bakabaye batanze zone ngo bacemo stade mo kabiri. Apele garutse aha Rayon Sports garutse aha. Ubuse uzicara n'abantu batatu bicara n'abantu bane bicara n'abantu batanu barwaniye muri stade batandukanyije abafana nkuko byahozeho iki kintu nyamara ni kibazo icyakabiri icyakabiri nende kwiba ariko no muhuro w'amahoro ntawe reka ibintu hari ikindi nibazaho abanyarwanda aba sportif nangwa abanyarwanda benshi hari bo mu byaro bigira karasharanye batize ese babafasha iki kugira ngo amatike yananye kuguru ngaze ko ibyo twatuzi ko muri bo bidufashemo baguze byanze abakunzi ba peri bari kukubwira bati byananiye wowe ntabwo ari abakunzi ba peri n'abasportifu abareyo rero bo babishoboye babishobora gute babishobora abareyo ngo bazimaze ngo bazimaze ngo kurikirana ushobora ahubwo abareyo nibo babyerekwa mwereke bazimaze se bazare muri gare kambarange bazimaze bazare kurikirana abareyo bazimaze mwenye kiti bazahabara bazaba bashiri kubwoba banza umve demodida hano muri gare Murigare haruguru hano acama abaturage barenga 15,000 90% ku ijana n'abareyo bacamo bavuze ko byabananiye bangwa wadufashije wadufashije ndababwira ni mwifashe kabangare bazi byabananiye kuri YouTube bari kutwandikira tikeza aguzwe kareke byabananiye bose mwabwo ahubwo ari kimubashigije kandi murabaye bose bavana ba peri mubigemo mubikurikirana usabye ibyo muvuga byo ni ikibazo apa no kugura n'amatiki nabayaguze nkuko nuko wenda Leonidas yarakoresheje ijambo ryiza ngo ni igikombe gisa nkaho umuhuro w'amahoro ariko ari nka match ya derby isanzwe ari nk'ibintu bihatanirwa bya bigoranye kuba abafana wa mugani bagiye mu kaja barwaniramo bazicara abandi bazicara abandi bazicara ariko mpamya neza ko uko nabyumvishe bisaba ko ari ese y'uburyo iri stade yazakoreshwa wenda ndibaza ko next time ibyo byo byose bizaba byaba ariko n'ubundi bashobora kugiramo bakivangura ariko ngiye icyo nzi cyo nabyo byashobora kuba bashobora no kugurana waba uri mureyo n'umwapere nka wandi garukara ariko ibyo biba bigoye iyo gutegereza ko abantu bajya kwivangura byo biba bigoye bya biya kajagari ariko abareyo kabanga bayamaze aho ubuzisanga abantu ya peri ntacyo wenda iyo yiguze iyo yiguze ikwereka ko ari umureyo wayiguze cyangwa ari wape none se reka abayo se deka dukangura abafana kugura cyane kuguma kugura ikoranabuhanga mu matike kugerageza nabo byo kuvuga ngo abareyo bayaguze se bafite ikoranabuhanga rirenze iry'abandi none se ko badahangayitse ngo numva ari wowe uhangayitse mpangayikishijwe n'abareyo se Leonidas impamvu uhangayitse namwumva urumva deribi iheruka ikipe yariye 2-0 kwa pere deribi irindi yaherukaga mu mahoro ikipe yariye 2-0 ku bwa diri dufite ruje murabyibuka manzitse yatsinda kufura ya nyuma impamvu rero afite impungenge z'abafana ba peri bashaka kugura indi ni impungenge afite yabonye abafana mu minsi ishize uburyo bari banganaga afite impungenge rero bafanye kuko abamukebaho ntabizi bafanye abareyo bafanye tumaze gutaha bo baziguze bariza buhagarariye nka yanjye nyamara ubikurikira ariko batabariye tw'amatike barayafite ni mobilisation turimo gukora kugira ngo abantu bazitabire mu gikorwa ariko ibyo kubangwa bareyo baguze sinzi ibyo koranabuhanga ryabemereye abenshi kandi abo ari abantu banyanza batagira za smartphone ese baziguze nyamara wewe wayiguze se kaba byagukundiye wowe ye nayo cyane y'10,000 nyumvasha rero n'abantu nabo ndabona kubafasha ubwo ikoranabuhanga ntabwo mugina ari tike z'igihumbi ariko iz'10,000 zo zishobora kuba zarangiye cyangwa se murebe ukuntu mubiringaniza nyine kwaje ahubwo ubwo twakubwira twakubwira ngo tubafashe ahubwo nk'itangazamakuru ni rivuga ababishinzwe barebe ukuntu borohereza abakunzi b'umupira w'amaguru cyangwa abafana ko baracyafite time y'uyu munsi n'umunsi w'ejo ibyo ari byose biramutse bikosotse ndumva byazagenda neza byagera samedi bibiri erega ni umuhuro w'amahoro mwibigira birebire ni umuhuro w'amahoro ariko nta muhuro umva nkubwire nta gishuti cya penaliyo none se ko nta bakinnyi bahari hariya bazakubitwa furumukoko abakinnyi 13 b'intare oya nabo 13 ibyo abakinnyi reka tubyihure tuzabanza tubakubitiye muri sitade hejuru mu mifanire muzabakubitira mu mifanire ibyo nibyo bicare babizi mwazanye utundi dushya tuba duhari
twebwe turatekereza teye ubwoba ntagariro n'imiriro amasegonda 15 twatekereje teye ubwoba hamunamu umufana wa Peri ngira ngo kandi murabizi abazare ya match ni murabizi ngira ngo Faustin urabizi eh kuri deri Mbappe mwarushije Rayon Sports ubushya bwo burahari hanyuma jamani dusoza kugira ngo tubare kuri tangaza bwa nyuma urayitsinda bingahe nkuko nakubwiye se zitahura bumeze ute nyeneye kutangaza na za terime zawe rwose nkuko nakubwiye club giant ibiri mu mutwe w'abakinnyi staff technique ubuyobozi abafana team nawe zikafungwa goli 10 yani goli 10 zinaweza zikaingia golini icyo nicyo kibazo kiri mu mitwe yacu ibyatatu byo ni ibisanzwe ni panic Rayon Sports unaweza kuifunga goli 10 icyo nicyo kibazo kiri mu mitwe yacu goli 10 zinaweza zikaingia golini icyo nicyo kibazo gusa ibyo gutsinda byo ni bya sekere byararangiye uri muri baza ngo rewa itsinda bitanu kuzamura cyangwa 10 goli 10 zinaweza zikaingia golini ibyo nibyo biri mu mitwe y'abakinnyi kuko Faustin azaba ibyo bitakwataka duhereyo kujya tugarurwa mu kibuga cyacu murakina gute ubundi muri la stade amahoro reka banze udushushanyirize imikinire kane gatatu gatatu ubusa bazacu nta kipe ifitipe ni ifitipe gutoza ngo kane gatatu kane gatatu yavuze ko ngeze cyane yavuze kuri nge none se niho uzayikipanganye nge mu myumvire ariko icyo kintu ko twakibagiwe ko nta mutoza mufite nta mutoza dufite barimo kwitoza siri projeze ni yagiye twakoze imyitozo twakoze imyitozo mutoza mukuru n'abakinnyi bashaka kwitoza reka ibyo byo baba bitoza ni ubwa mbere ikipe yabisigaye n'umutoza w'umusigire abo ba mugabo Alex ni bo uri bujye kusaba ngo sisiteme ya kane abandi ariko barahari bazugarira bazugarira abo ngabo abo ni ukugarira semagira abonyekitoze sengura uzabutozwa n'abatoza b'abanyezamu kandi cyangwa ibyo byose ntakipe ikindi idafite umutoza kuri bande tushu zawe ariko umunyekiti uhora avuga uti ndabanyataka ni ukuzajya nyataka nka herayi ikintu cyonyine sizasigarura mu kibuga cyanjye ni itegeko rya FIFA ry'uko itsinze igitego usubira mu kibuga cyawe n'ikipe igatangiza umupira nta kindi ubundi hatari iryo tegeko naherayo ibitego ni byinshi goli 10 zinaweza zikaingia golini icyo nicyo kibazo kiri mu mutwe w'abakinnyi n'abafana wenye kufunga goli hizo ni wanani wote wapo mfite amaherbiteri wa champion ishize Mbauma ugitsinda azahize byagoranye niwe mukinnyi ko nta kipe ni naragitsinda kipe aratsinda ikipe ikomeye igitego yarambwiye ejo twaba turimo turacata ariko umbwira ndi kumubaza ibyo bibazo arambwiye ati jangwani nawe n'ikibazo urumva ku ikirere cyabanje kungora imirire ibiryo ubwoko bw'ibiryo ururimi rwarangoye ubu rero ufata ibitego natsinze ubikube kabiri naho uri umushinyaguzi ko akora jangwani fata ibitego natsinze ubikube kabiri se zitaho mwenye kiti asante sana rero mwakoze rwose ariko mwenye kiti ubutaha ujye uze utangaze cyane hari icyo abanyarwanda bita ngo gushira amanga ariko nabikubwiye ubu ngubu biragoye kugira ikintu wanonsa Faustinho utarabona statement official statement ya ekipe abakinnyi twarekuye n'aba abo twarokirise n'aba ubu ngubu urumva kugira ngo ngewe ntangaze ngo yazakinuye ubu uri kwizigama ubu ngubu ibi ni imirabyo inkuba ntago ziraza Faustinho reka nkubwire akantu kamwe nsoza dusoza yego mu ikoranabuhanga ry'iriya stade ni ukuvuga ngo uzatsinda indi n'ibara ry'izaba yambaye mugiye kubona umweru n'umukara mu bafana nk'uko wabibonye kuri Pele noneho bishyiremo n'umweru n'umukara mu ikoranabuhanga rya stade stade zacanwe umukara n'ubururu muri stade amahoro uzaniye ndashoje amaye kavange wakoze cyane